السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله دشيمي الله سبحانه وتعالى تنسلم إمان محمد صلوات الله والسلام عليه وإسلام ترمتر أغانا كمسوزو نسمر جاتشو تقاري بيهامي أما تيكا يبورجي إسمر جافقي لياجيري تجيري تنغسي أما سمي أفقه كواجيي أتجيره أريكو مكو أغانا كمسوزو نفجو كتو غانيرا كوري تشي غانيرا تشيري بيرا همي كوبيريكي مذهبو إني كوبيريكي إي مذهبو إذا شو برا كفوغا إجانا كويجانا ني مذهبو usange bahuje imvugo kandi bavoma ahantu hamwe nibyo koko birashoboka ko iyi madhebu ishobora kugira imvugo yayo ni madhebu kagira imvugo ariko mu gutandukana kwawo bagiye batandukana mu mashami ntabwo bigeze batandukana mu byo twise al usul imisingi y'idini cyangwa se imisingi y'idini ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nko tujye kubirebera hamwe ubusanzwe y'abantu batandukana nko tubikesha Sheikh Abdullah Shinqit min Masjid Nabawi ahakunze kutubwira ati umuntu agomba kwibaza ati ufite dalili ufite dalili niba ufite dalili nanjye nkaba mfite dalili dalili ufite igendereho nanjye yo mfite nyigendereho ufite dalili uwo nta dalili ufite urankurikira ufite dalili nge nta dalili mfite ndagukurikira nta dalili ufite nanjye nta dalili mfite kuri iyo mpamvu niduceceke ni gute tuvuga mu idini twese tudafite dalili ariko nibyo byose abayisilamu ushobora kuba ufite dalili imwe ariko iyo dalili ikaba yaravanweho cyangwa se uyu akaba ataragezweho dalili bikangombwa ko avuga ibitandukanye na dalili nkuko turi buze kubireba muri asbabul khilaf asbabu zo gutandukana kw'abamenyi urugero ashobora kuba ataragezweho dalili cyane rimwe na rimwe ndadufasha urugero kuri Abu Hanifa rahmatullah alayhi yari muri Iraq kuva Madina ujya muri Iraq ibirometro byinshi cyane kandi ntibisobanura yuko abasaba bari muri Iraq urugero dufashe nka Ibn Mas'ud na Ali ibn Abi Talib kuko bari bafite adilla zose niba tureba muri sira mu mateka tugasanga Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu hari bimwe mu bibazo bagiye bamubaza ntabashe kubisubiza cyangwa se agasanga nta dalili abifitiye akakohereza ku bandi basohaba kugira ngo ujye kubabaza kandi tubona ko Abu Bakr ari a'lam ari umwe mu bamenye kurusha abandi basohaba ya bimeze bite byumvikana ko rero ntabwo ariko buri musahaba wese yagomba kuba afite dalili dalili wa muna yifite ushobora kuba wayisobanukiye bitandukanye nuko mugenzo yayisobanukiye urugero nkuko tubisanga muri qissa ya rasul sallallahu alaihi wasallam kugiheke aho yaramaze kugirana amasezerano n'abayahudi ko batazamutera ko abazabatera bazafatanya nk'abayisilamu bagafatanya n'abayahudi ariko ibyo byose abayahudi nk'uko basanzwe mu muco wabo wo guhemuka cyangwa se mu muco wo guca inyuma abantu no kurenga ku masezerano baje gufatanya n'abanyikanyamana cyangwa se abashirikine bavuye Maka kugira ngo baze batere abayisilamu rasul sallallahu alayhi wasallam abyumvise ahita ategeka abayisilamu ngo bihute arababwira ati la yusalliyanna ahadun al-asra minkum illa fi bani qurayza aramenye ntihagire umwe muri mwe muri ntihagire n'umwe muri mwe usari ataragera he usari al-asr ataragera bani qurayza abasaba bose barahaguruka bihuta bajya hehe bani qurayza bageze mu nzira al-asr babona ko igiye kurangira bacika mu bice bibiri niwe umwe aravuga bati rasul sallallahu alayhi wasallam cyo yaragambiye ko ari kwihuta kandi tugiye kugera bani qurayza mureke twe tubanze dusari noneho dukomeze nyuma abandi baravuga bati la rasul sallallahu alayhi wasallam icyo yavuze ko ntawe mere gusari ataragera hehe bani qurayza ntabwo rero bamwe rero basenze lasuri bakerewe abandi bayisenga lasuri itaravamo rasul sallallahu alayhi wasallam amaze kubabona ntigeza cyaha abangaba cyangwa se ngo areke abangaba bose yabafashe nkaho bari kukuri bisobanura iki abamenye ushobora gutandukana mu kumva imvugo y'umwe imana muhammad sallallahu wasallam alayhi Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu umwe mu basahaba aje kumubaza ku byerekeye mirathi nyirakuru w'umuntu afata arambwiye ati la icyo kibazo ndumva haba muri sunna cyangwa se muri qur'an ntabwo kirimo ntabwo ndimo mbona dalili yacyo arambwiye ati isinasa genda ubaze abandi basahaba abajije nuko aza gusubizwa na al-mughira ibn sha'b mughira amusubiza ko cyangwa se amusubiza ingano y'ibyo afata mu mutungo abayisilamu rero ibi byose birashoboka dusabe allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha gusobanukirwa idini kandi akanaduha gutekereza neza idini ntitube nk'abandi batwarwa n'ibiguruka batwarwa n'amazi yose aje dufata umwanya twicare dusobanukira idini kugira ngo tubashe gukurikira cyane muri ibi bihe bya shubha dusaba Allah subhanahu wa ta'ala atwakirire.